Yes, reka twongere tubasuhuze cyane, twongere kandi tubifurize umugoroba mwiza, umugoroba rero w'umugisha kuri mwese abakunzi ba Eugene Official aho mutwumva muherereye. Amahoro y'Imana rero akomeze kubana namwe kuri imwe mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera ikirenze kuri cyo yewe munasanzwe mukora share cyangwa se mukanarayikinga ibiganiro byacu n'iby'agaciro cyane tubahaye ikaze muri amakuru yo kuri uyu mugoroba wo ku munsi wo kuwa kabiri tukaba turi ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 aho turi mwaka w'ibihumbi 2025. Muri aya makuru yacu mbere yuko tujya muri byinshi ni mutwemere tubabwire ko ubu tuvugana rwose dore ngizi ingingo z'ingenzi zigize amakuru tugiye kugenda tugarukaho. Turaza guhera kuri iyi nkuru iri breaking news igaragaza rero cyangwa se hano muri iki gihugu cya Madagascar twe tumaze iminsi tubabwira imyigaragambyo n'iki byose byaberaga hangaha uguhunga rero kwa perezida. Amakuru mashya rero aturutse hano muri Madagascar akaba yemeza ko rwose tayari hamaze kugaragara ugiye kuba ayobora inzibacyuho ubutegetsi ese bugiye mu maboko yande. Byose tugiye kugenda tubibagezaho gatanu kuri kagenzi kako. Turaza kugenda tugaruka muri aka karere k'ibiyaga bigari, tuze kugaruka cyane hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turababwira ko muri Rucuro FARDC mu by'ukuri ndetse we ikomeje kugenda ishinja M23 ubwicanyi. Aha rero ni muri itangazo cyangwa se ni mu bigendanye n'impapuro, ndavuga itangazo babashe kuba bashyira hanze avuga ko M23 rwose yishe abaturage. Gusa ariko tukiri hano muri za Rucuro mbafitiye amakuru adasanzwe kuko kuva ku munsi w'ejo hari imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ndaza kubabwira aho iri kubera ndetse mbahe nuko bihagaze maginga yangaya. Gusa icyo wamenya nuko agahuru kimbwa kahiye mu by'ukuri niko navuga cyangwa se ni umugani naca kuko ubu tuvugana ahari ndiri ya FDLR, ubu tuvugana rwose hose hamaze kuba hakorerwa amasuku. Andi makuru akaba navuga ko habaye sarongo ikomeye cyane hano mu by'ukuri muri Ruco. Iyi sarongo ni sarongo idasanzwe. Iyi sarongo rero mwabantu mwe ndaje mbabwire sarongo yabaye hano muri za Rucuro ibyo yasize ikoze namarorerwa mu by'ukuri. No mpamvu mbabwira nti etiketi to nowhere ntaho gucikira naha na hamwe rwose izi ngabo nono cyangwa se izi nyeshyamba za FDLR zisigaranye. Byose rero muri amakuru yacu yo kuri uyu mugoroba nizera rwose ko mwese mwamaze gutera gateo mweseye ubono tukatugiye kugenda tubagezo amakuru mu buryo burambuye. Muri Sida Kivu naho imirwano yongeye kubura hagati ya Wazalendo ndetse na M23. Imirwano ikomeye yubuye hagati ya Wazalendo na M23 muri Kahinga nahitwa ni Kahinga. Ubwo birumvikana turaza kugenda naho tuhareba. Gusa ariko ku rundi ruhande hitwa za Nyangezi naho ibitero bikaze bikaba bigiro bivuza ubuhuha. Iby'inkomoko y'ibitero tukaturi buze kugenda tuyirebaho. Hanyuma kandi ku rundi ruhande tuze kureba no muri Uvira amakuru ari kuvugwa hano muri Uvira. Byose runa amakuru tugiye kugenda tubagezaho. Idoha mu kanya gato imbanziriza amasezerano imaze kuba ishyirwaho umukono. Iyi mbanziriza amasezerano ibigize biteye bite. Gusa icyo wamenya nuko mu kanya rwose maze kubona ko hagiye kubaho icyitwa indorerezi zigomba kuzajya ziza kureba niba CCRF irimo gushyirwa mu bikorwa. Ni bande bahiswemo bagomba kuzajya baza kureba niba CCRF iri gukorwa neza cyangwa se iri kugenda neza hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hagati ya M23 n'ingabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa. Byose bikubiye muri iki kiganiro cyacu. Ndakubwiza ukuri na makuru akomeye cyane, na makuru nagushishikariza kutaza gucikwa kuko ari amakuru aba yateguwe n'itsinda karabutaka. Ninkubwira ko ari itsinda rikomeye cyane numve ko rwose ibintu biba bidasanzwe. Ntujye kure rero, komeza ubane natwe ureba ko wakanze kuri subscribe. Niba kandi utarabikora uhite ubikora, niba warabikoze wibuke gukanda kuri like ndetse unasharinge. Hanyuma none ubundi uduhe umwanya rwose twe tuzajye tukwigerezaho amakuru.
hanyuma rero wadukurikiye ku mugabane Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye, cyane cyane wadukurikiye muri hano mu Rwanda, abadukurikiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abadukurikiye muri mu gihugu cy'u Burundi, mwese ndabatera yambu mbahe n'ikaze. Abadukurikiye muri ku mugabane w'u Burayi, harimo inshuti zacu za Eugene Official nyinshi zigiye zitandukanye. Abadukurikiye muri ku mugabane Amerika, birumvikana Sre umeze ute? Havuga Imana Sre, nawe rero tumaze kugenda rwose tugwa ikaza. Bitwa Barwamuco Andrada, bitwa Bamuhasha, ni benshi cyane. Abitwa mu Birigiro mwese aho muri, reka tubabwire ngo ikaze. Ndabizi ko rwose mutegereje imiripuko, ndabizi rwose ko mutegereje kugendana na update hano kuri Eugene Official. Hanyuma rero n'abandi mwese mudukurikiye muri ku mugabane Asia yewe na Osea, hose mwese aho muherereye, reka tubabwire ngo ikaze. Tugeze muri wa mwanya, muri ya masaha mukunda muri benshi cyane, umwanya wo tugenda twapudetinga cyangwa se tubagezaho amakuru. Hanyuma rero nyuma yuko twinjira mu makuru akomeye cyane, nyuma yuko twinjira amakuru akomeye cyane, ni munyemere tubanze mbere ko twakira Vincent tukinjira mu nkuru ziremereye cyane. Ni munyemere tubanze gato cyane turebe ibiri kubera hano muri za Rucuro, hanyuma ariko by'umwihariko tukaba tugiye kugaruka ku bitero karahabutaka n'undi byagabwe na M23. Usibye ibi bitero byagabwe, turagaruka n'ibyabaye ku munsi w'ejo. Hakoze ikintu cyitwa Sarongo, icyitwa insina zihishagamo izi nyeshamba za FDLR. Ndakubwiza ukuri cyazibayeho ku munsi w'ejo, byose ndaza kugenda mbikubwira, uraza kumirwa. Reka sasa ntangire mbagezo amakuru aturutse hano muri za Rucuro. Ni imbone yacu iri hano rwose ikurikirana buri kintu cyose iduhaye cyangwa se tugejejeho aya makuru cyangwa se iyi report yuko ibintu bihagaze kuva ku munsi w'ejo. Amakuru aravuga ko uyu munsi M23 yagabye igitero mu ahantu bita ngo ni Shahi. Iyi Shahi rero ngo ikaba iri muri groupement ya Bukombo. Igaba ibitera ahantu bita ngo ni muri domaine, aha ngo ni hafi y'ahantu bita ngo ni Kibirizi. Aha rero niho ibitero bya M23 kuri uyu munsi byabereye. Donc nahitwa Cyahi, nahitwa domaine, aha hakaba ngo ari muri groupement ya Bukombo. Iyi domaine ngo ikaba iri hafi y'ahantu bita za Kibirizi. Nuko rero amakuru avuga kuri ibi bitero, nuko M23 yakoze ibidasanzwe, nkuko akomeza tubwira ati reka first of all tubanze tubamenyeshe ko yuko aha muri ahitwa ngo ni muri Cyahi no muri domaine niho habaga abakuru ba FDLR bamwe bavuye ahantu bita muri za Masisi bahunga urugamba rwa M23. Niho rero ndavuga nti tayari inzu yabo cyangwa se ibirindo byabo tayari M23 bamaze kuba ibyinjiramo ndetse iri kubisenya. Amakuru akemeza ko ngo ibirindo byabaga hano muri za domaine ndetse na bita ngo ni Cyahi, ariko ubu tuvugana ibi birindo byabo already M23 ikaba yamaze kugira ute, yamaze kubisenya. Ndagira ngo mbibutse ko muri minsi M23 bitewe nuko yapasingisha abasirikare ifite benshi cyane, ntabwo igikubita nkanga ngo nimara gukubita hangaha irangize ihave, ihita tayari ihashira ibirindiro. Ni nacyo rero ubu twavuga kiri kuba, kuko ubu tuvugana hangaha n'ubundi muri domaine ndetse na Cyahi hari harabaye ibirindiro byizi FDL zagiye zitsindwa muri za Masisi no mu bindi bice bigiye bitandukanye zari zarirunze. Ubu tuvugana M23 yamaze kuba ihashira ibirindiro. Mugenzi wacu arakomeza tubwira ati umunsi w'ejo habaye umuganda aho bita mu karere ka Butare ndetse n'ahantu bita ngo ni muri za Kabizo. Aha rero ngo akaba ari muri groupement ya Tongo. Uwo muganda wabaye uwo gutema insina ziba hafi y'umuhanda, no ngo batemye insina ziba hafi y'umuhanda no mu mago usanga FDLR yihishamo. Iyo zimaze ngo kwihisha muri izi nsina cyangwa se ngo muri izo nsina zo kumana ndetse no muri ayo mago, ngo zirasaba abasirikare ba M23 bari gutambuka ngo muri uwo muhanda. Donc izo nsina cyangwa se muri urwo rutoki no muri ayo mago
niho bakorera ikintu bita couvre-feu. Nanjye ngo couvre-feu niho bategera ikintu bita ambiscade. Amakuru rero ngira ngo nkuko twagiye tubona abasesenguzi babisesengura, urabyibuka ntabwo iyi nkuru twigeze kubigara ko turigoma, turavuga tuti kugira hano muri za Rucuro cyane cyane hano muri za Tongo yewe no hano muri za Bukombo, kugira ngo nibura FDLR iranduke bizabasaba ko batema ziransina. Sinzi umutara yigeze gusesengura ibi bintu, atubwira ati bitewe nuko hari insina ku buryo ushobora gufata hafi nk'intara y'Amajyaruguru yose akaba ari goropoma, ariko iteyemo ikintu cyitwa insina, kubakuramo ro bikaba byaragize bite, byaragoranye. Rero izi nsina ejo hiwe ikintu cyitwa Sarongo, izo ku muhanda bazararitse ndetse nizo mu magaho ngaho hose bakaba bamaze kuzishyira hasi ku butaka, mu rwego rwo kugira ngo barebe ko iyi FDLR bayihasha cyangwa se bayikura muri urutoki, cyangwa se hano ijya yihisha ikambura abaturage ndetse ikanacunga abaturage cyangwa se abasirikare ba M23 batambutse ikabamijaho urufaya rw'amasasu. Indi nkuru tugiye kubabwira n'ubundi nahabereye imirwano n'ubundi hano muri Rucuro kuri uyu munsi, aho ngo indi mirwano yabereye ahantu bita ngo ni Ikojo, aharo ngo ni hafi ya Kaziba, ntago ari Kaziba ni Kabizo munyihanganiro. Iyi mirwano y'uyu munsi ngo yabera hano, indi mirwano y'uyu munsi yabera hano bita ngo ni Ikojo, ngo ni hafi ya Kabizo muri goropoma ya Tongo, ngo aho abakubiswe aho koalisiyo ngo bakubiswe barirukanka baratagarana bakwira imishwaro. Aha ngo Ikojo ngo mu musongo hari umusozi munini uri hejuru y'ahantu bita ngo ni za Kanyatsi, hano rero ngo akaba ariho bakubitiye byo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma rero mu by'ukuri tuva hano muri za Rucuro, ariko ndabizi Vincent rero araza kubigarukaho, ntabwo turahava neza, turahagaruka twumva Vincent nawe amakuru abashe kuba hakura, kuko mu kanya arambwiye ati ndimo ndategura igifurumba cy'amakuru ngiye ku cya update, ngiye kuza ku breaking cyangwa se ngiye kuza kugeza ku badukurikiye. Arakomeza agira ati rero mu by'ukuri mbona kiravuga iti ndetse mu kanya gato gashize hano ahantu bita za Nyanzare CMC zituye cyangwa se ziri reportinze kuri M23. Mu kanya rero mu kiganiro cyacu gikurikiye ko karambwira tubunda cyarimo kugenda ndeba imibare kuko baracyarimo baraza, ati ndaza kugenda nkubwira imibare, ubwo nituva muri studio tutabagejejeho imibare y'abiripotinze ba CMC, wumve ko masaha mu gitondo ariyo nkuru turi buze guheraho mu kiganiro cyacu kibanziriza rwose. Ibindi byose we upfa kuba warakanze subscribe ndetse ugakana no kunzogera, icyo bisobanuye nuko amakuru uraza kuyabonera ku gihe. Nguko rero uko bimeze CMC twagiye twumva ko ari umutwe n'ubundi ushamikiye cyangwa se ufite aho uhuriye na FDLR, kuko bakubwira ko ngo CMC ngo ari nk'umwana wa FDLR. Usanga abasore benshi bava muri CMC bajya muri FDLR, ugasanga FDLR niyo itoza CMC. Mbibutse ko CMC iyi general cyangwa se uyiyoboye yitwa Ndaruhutse Domi. Abarwanyi b'uyu mutwe wa CMC rero abenshi ngo bakaba ari kwiripotinga hano muri za Nyanzare, aho rero turaza gukomeza kugenda tubakurikiranira byinshi bigiye bitandukanye kuri iyi nkuru. Hari n'amakuru ndimo ndagenda nkurura avuga ko bishoboka cyangwa se amakuru ndi gukura nyine mu bamotari ngiri gutoza kugira ngo nyamenye neza, arimo aragaragaza ko hano muri Nyiragongo naho ngo cyane cyane iyo hirya hitwa muri za Rakeveri ngo hashobora kuba habaye urugamba rukomeye cyane. Uru rugamba rutuhafite mugenzi wacu twamaze kuba tuhohereza kugira ngo abashe gukurikirana iby'iyo mirwano iri kuvuga cyangwa se muri amasasu yumvikanye muri ibyo bice. Icyo bisobanura rero nuko aya nayo turaza kugenda tuyabagezaho. Wowe icyo usabwa gusa ni ukumekinga shwa kwa kanze kuri sabone cyangwa se wiyabonesheje, ubundi sasa noneho amakuru yacu yazajya hagera, ubundi noneho akakugereraho ku gihe. Hanyuma tujye kwinjira mu makuru agiye atandukanye, ariko muri aya masaha cyangwa se muri aka kanya ntabwo ndibuze gukomeza ndi njyenyine, aho tugiye kuza kuba turi kumwe na mugenzi wacu Vincent, tukaba tugiye guherera kuri breaking news. Ni inkuru ivuga ko mu kanya gato Madagascar, muri iki gihugu cya Madagascar, nyuma yuko iki gihugu perezida w'iki gihugu yari yamaze guhunga cyangwa se yamaze guhunga mu kiganiro kibanziriza iki, mwibuka ko twababwiye ko yavuze rwose aho yahungiye ko ari mu mahoro. Mu kanya gato rero
hakaba hamaze kwidekarara umaze kuba cyangwa se aho igihugu kigiye kuba kiyobowe. Ese ni bande bagiye kuba bayoboye iki gihugu? Byose rero byo tugiye kugenda tubagezaho. Hanyuma rero reka mbasabe nanone gato cyane manze ncisheho umufatanyabikorwa cyangwa se twamamaze ni mu munota umwe n'amasegonda atarenze 10 gutyo. Ubu rero duhite tuza n'amakuru yandi turi kumwe na mugenzi wacu Vincent tureba nandi makuru agiye atandukanye yo muri aka karere ndetse no kuri frontline tureba hano muri Sud Kivu ndetse no muri Nord Kivu tureba no hanze ya Afrika. Shuti bakunzi mudukurikirana ku muyoboro wa YouTube by'umwihariko kuri Eugene Official twabazirikanye muri uku kwezi kwa 10 kugira ngo dufashe mwe mwese mutugana. Twabahaye igabanyirizwa ry'10% ku burwayi runaka ugiye kwivuza cyangwa ikibazo runaka ushaka kwirinda hakiri kare. Dore ko mwese mwe mutugana murwaye abandi mushaka kwirinda kugira ngo mugire ubuzima bwiza by'umwihariko nk'intego yacu. No kuvuga ngo rero iyo promotion mwese yabagezeho ari abari muri Amerika, abari Canada, abari Australia, abari mu bihugu by'Uburayi, ibihugu bya Aziya n'ibindi bihugu biri kure ya Afrika ndetse n'abandi bari muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko Igoma turi muri Gare Centrale de Goma hafi na Rond-Point Sinierse ho hakaba ari na massage. Abo mwese rero muri hanze nimero muzajya mutuboneraho nakamenyesho guteranya 250 782 99 naho abari mu Rwanda ubwo ni Gisenyi umanukiye muri Venue kwa Claver ukagera ku muhanda wa Depo ibumoso bwawe hari etage hari niho dukorera. Naho i Kigali ni Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya 12 naho niho dukorera. Hakurya yaho kimanuka ku muhanda hari restaurant bita Vision Restaurant turi hakurya yaho. Naho rero abari mu Rwanda ni 0782 99 Yes, reka tugarukero n'amakuru yacu tureba izindi ngingo nkuru mu by'ukuri zigize ikiganiro cyacu. Hanyuma ariko bidusabe rwose ko tubanza gushakisha mugenzi wacu Vincent kugira ngo twinjirane mu zindi nkuru zigeze zitandukanye aho n'ubundi tukiri hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko by'umwihariko tukatugiye kubanza kuhera kuri iyi nkuru ivuga ko rwose mu kanya gato hamaze kumenyekana ugomba kuba ayoboye Madagascar nyuma yuko umuyobozi waruyoboye cyangwa se perezida w'iki gihugu cya Madagascar we yamaze kuba ahunga igihugu. Nk'uko amakuru abivuga wenda mbere yuko Vincent agera ku murongo wa telefone, amakuru aremeza ko uyu mugabo cyangwa se nyuma yuko uyu perezida ahunze igihugu tayari cyamaze kuba shishirwaho cyangwa se umusirikare igisirikare kimaze kudekarara ko ari cyo cyifashe ubuyobozi kigiye kuba kiyoboye iki gihugu cya Madagascar. Hanyuma rero hano hari iretere kimaze kuba gishira hanze, ni iretere kimaze kuba gisohora ivuga ko ari cyo kigiye kuba kiyoboye iki gihugu. Ariko iretere wenda ndagira ngo mbere yuko tuyinjiramo mutwemerere gato cyane rwose tubanze twakire mugenzi wacu uri hano kuri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ndavuga rero mugenzi wacu Vincent, hanyuma noneho akomeze tugenda tumanukana muri iyi retere. Yes, mugenzi wacu Vincent rero already akaba yamaze kuba agera ku murongo wa telefone aho tugiye kugenda dukomezanya tugenda tureba nandi makuru agiye atandukanye. Vincent, reka twongere tukwifurize umugoroba mwiza. Nakoze cyane nanjye ndakwifuriza umugoroba mwiza. Yes, Vincent, nguhamagaye rero n'ubundi tayari namaze kuba nanzika ndimo ndagenda nkotora cyangwa se ngeza kuba dukurikiye. Iyi nkuru ivuga ko nyuma yuko perezida wa Madagascar ahunze iki gihugu rwose ndetse mu kiganiro cyari kibanziriza iki twari twamaze kugaragaza rwose ko yatangaje ko aho yahungiye rwose yize ko umutekano umeze neza nta kibazo n'iki na gito akibaye. Ubu rero amakuru agezweho cyangwa se narindimo ndabwira dukurikiye ko amakuru agezweho uko hamaze kumenyekana abagiye kuba bafite ubutegetsi aho rero igisirikare cya Madagascar kimaze gusohora ibaruwa cyangwa se rwose kimaze gutangaza ko ubutegetsi kibaye kibufite. Ndagira rero ngo twaje tubona amatangazo atandukanye kuva mu gitondo uko twaje tunabivuga uburyango rero yavuga yuko aho yahungiye ari heza kandi tekanye ko agifite ubutegetsi mu ntoki. Amasaha rero hagati ya saa 7 na saa 8 yasuye
itangazo avuga yuko asheshe gushinga amategeko avuga yuko inteko ishinga amategeko ya Madagascar isheshe ko kubera itabashije kurwanya iriya myigaragambyo ya GNZ yego avuga yuko ayisheshe akimara gusohoka inteko ishinga amategeko nayo yahise iterana ifata icyemezo cy'uko imwirukanye ku butegetsi imaze kumwirukana ku butegetsi rero nayo urumva yuko ari sena yari imaze gufata icyemezo cy'uko yirukanye perezida ari perezida yamaze gufata icyemezo y'uko akesheje gushinga amategeko urumva inzego zombi zose yaba ari urwego rw'itegeko yaba ari urwego rutera amategeko urumva ko zari zisigaye nta na rumwe inshingano zo kuyobora igihugu amategeko y'ibihugu byinshi byo muri Afurika ndetse n'Uburayi perezida wa Repubulika avuyeho ahita hafata uwariyo haragatse nari ufata uwo mwanya by'agateganyo urumva rero perezida yari amaze gusesa nawe ntabwo yari ariho igisirikare cyahise gifata ingamba z'uko kigomba guhita gifata ubutegetsi kubera yuko cyabonaga ko yaba ari perezida yaba ari abo bandi bamwungirije nta n'umwe uri kuvuga rumwe n'undi buri wese uri kujya ashaka ko yikiza undi mu makuru rero tumaze kubona nuko abadepite 133 bamaze gutora yuko perezida yirukanwa bakimara kubitora n'igisirikare cyahise kiba hafi kiravuga kiti twifatiye ubutegetsi n'ijambo rero ryasomwe na Colonel Mikhail Randrianira ari ku ngoro ya perezidanse niwe wavuze yuko bahitamo gufata ubutegetsi kubera yuko sena bayisese aravuga ati natwe icyemezo dufashe nuko sena tuyikuyeho kandi n'urukiko rw'ikirenga rurinda iremezo ry'inteko nshinga rwo turarushetse ati cyatoze inteko ishinga amategeko yo tuyarayireka ikomeze gukora imirimo yayo ati niyo mpamvu rero tubona yuko tugomba gufata ikinyobwa ko tukiyobora uyu nakwibutsa ko Colonel Mikhail Randrianira ari we wari wagize uruhare mu kuba afasha GNZ gukomeza bayoba kuri imyigaragambyo aravuga ati twebwe ntabwo turaza kumvira itegeko rya polisi cyangwa itegeko ry'igisirikare cyangwa itegeko rya perezida ryo kurasa abaturage no kubahohotera imyigaragambyo bari gukora barabyemerewe kuko bafite uburenganzira mu ijambo rero yavuze yagarutse ku bintu byinshi ariko umuekonomiste akaba ari umuekonomiste uri muri Madagascar twavuganye yambwiye yuko impamvu ubundi André Rajoelina yakuwe ari uko bamwe mu bagize sena batari bamushyigikiye bagakunda kuvuga ko adashyira mu bikorwa ibyo inteko ishinga amategeko yabaga yemeje agashyira mu bikorwa ibyo abaturage bifuza cyane cyane higaragambije bari urubyiruko rwari mu mujyi rutagira akazi ariko urwishyu rwize bikavuga yuko rero André Rajoelina kugira ngo abashe guhashyira urubyiruko yakoresheje abamiliteneri kugira ngo baze kuhata urubyiruko noneho imyigaragambyo ibe yaburizwamo akavuga ati rero igihe icyo ari cyo cyose umuturage atishimye igihe icyo ari cyo cyose uzanye abamiliteneri mu gihugu ati abaturage batera ubukene kandi bigatuma bivumbura igihe icyo ari cyo cyose ku buryo ukwivumbura kwabo udashobora kubatsinda ati rero niyo mpamvu uyu Colonel Mikhail Randrianira yafashe icyemezo cyo kujya ku ruhande rw'abaturage kuko ibyifuzo byabo mesaje yabo iri claire ku buryo ubutegetsi bwa André Rajoelina burangiye kandi byagaragara ko bugomba kurangira mu gihe kidatinze bitewe n'uko urubyiruko cyane cyane ubwiza rwari rwishyizemo ko rugomba gukora imyigaragambyo kugera nk'uyu. Yes, vise yari breaking news ariko amakuru yacu twayakomereza n'ubundi hano muri Side Kivu aho amakuru twabanza tugasimbukira ku mirongo y'urugamba amakuru aturuka kuri frontline akabavuga ko n'ubundi imirwano yongeye kubura hagati ya M23 ndetse na Wazalendo. Nibyo imirwano yubuye mu bice bitandukanye yaba ari Nord Kivu yaba ari Sud Kivu mu bice bitandukanye byo imirwano irimo bavugaga ko ari mu gace agace karimo kuvuga kaberemo imirwano na gace bitamo ni kahinga ubwo urumva na gace ni kahinga nabonye mu giswere basoma mu buryo bugiye butandukanye ugasanga ntaraho batahuza aho kubaho ni kahinga hano kwabo ni gahinga ubwo nyine babisoma mu buryo butandukanye
sinzi niba amajwi ameze neza unyumva kuko nyine no kumva amajwi atameze neza. Nje ndimo ndakumva nta kibazo. Nibyo nk'uko bivuga muri iki kigo nyine mu Rwanda ngiye kubura hagati ya AFM makumyabiri na gatatu ndetse n'abazanye no mu bice bitandukanye cyane cyane n'akano gace bita Kahinga n'agace ubundi kegereye imidugudu ya Bwenda, Murende, Bangwe, Mushenyi ndetse na hano za Nyangezi. Yego. N'imirwano imaze igihe ubundi aho umutwe wazanye ko ushaka kwigarurira n'umukazi strategique ya Nyangezi kugira ngo barebe yuko bagera mu mujyi wa Bukavu n'aho bazigarurije. Akaba ariyo mpamvu iyi midugudu igisa ku munsi 5 imirwano ikomeje ikabamo kandi guhera ku cyumweru babonaga ko imirwano ikaze yaba ari kano gace k'umudugudu wa Bangwe, yaba ari kano gace k'umudugudu wa Bushenyi, yaba ari kano gace k'umudugudu wa Bwenda, aka gace ka Murende ndetse ka Kahinga. Imirwano yo ku mpande zo mukabona ikomeye kubera ko abaturage batubwiraga yuko yaba ari abaturage yifashisha intwaro zikomeye, yaba ari AFM makumyabiri na gatatu nayo yifashisha intwaro zikomeye ku buryo wabonaga ishobora kugera n'aho abaturage bashobora kubura ubuzima cyangwa bakabunga ku bwinshi kubera ko intwaro zumvikanaga ku buryo bukomeye, humvikana amabombe n'amasasu ku buryo abaturage bagiye bava mu bice bari barimo bavuga bati kadumwe kuko dushobora kugiraho ingaruka n'iyi mirwano. Vise tukiri hano muri Sud Kivu ariko amakuru akaba anavuga ko hano muri za Uvira ngo amashuri yafunze kubera ibigendanye n'imirwano. Uvira n'amashuri yafunze kubera imirwano nk'uko tubiteka Kibumo n'Itose. Ivuga yuko amashuri ya primaire n'amashuri ya secondaire mu gace bita Kimuka yafunze kubera yuko basimuka muri groupement ya Kabunambu Cheperi ya Rusizi ndetse twari yabwira nyine guhera ku itariki 13 kugera kuri munsi wa 17 abanyeshuri benshi batagiye ku mashuri kubera ubwoba bw'intambara ndetse n'umutekano muke urimwa bino bice bya Plaine d'Rusizi. Tugatafitira n'abana bice kabivuga yuko abanyeshuri batabona ukuntu biga nk'umwuga bikorwa n'Itetesivire ikorera na ino twari ya Uvira bita Byamungu Shamamba Paul yavuga yuko ababyeyi basabye yuko bacyura abana babo kubera ko umutekano umeze nabi hagati n'ibi bice bigize teritwari ya Uvira. Ahangaha bakavuga yuko ababyeyi nabo bafashe ingamba zo kugumana abana babo kubera yuko yabaza rero iri mu gace ka Nyerere Kamama bakomeje kugana ibitero ku bite birimo M23 rero yarwana n'abatatu barirangira amashuri guhera ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 nk'uko babivuga. Bavuga yuko imirwano yahereye mu gace bita Nyerere ndetse n'agace bita Degota birakomeza bigera mu yindi midugudu ya Kimuka, birakomeza nk'uko biriho Bakari ari Batanika yari yakisezeranyije abantu yuko umutwe yashinzwe wazarengura ibitero mu midugudu itandukanye. Kubera rero ubwo kubura k'umutekano kubera ko nta gikorwa kirimo gikorwa kindi abana nabo ntabwo bakija ku mashuri nk'uko Tubitegire nyine agiye gutangaza bafata icyemezo cyo kubarekera mu rugo kugira ngo babahindure umutekano ku buryo bufatika cyangwa babe babunyira n'ahandi hatekanye. Ya ibyo rero ni biri kubera hano muri za Uvira akaba rero ari muri Sud Kivu ariko Vincent ntago twasoza cyangwa se ntago twava kuri frontline tutagarutse no muri za Rucuro nubwo mu kanya gato nari nahoze rubundi ngeza kuba dukurikiye ibiri kubera hano muri za Rucuro. Andi makuru rero nawe nkaba nifuza ko nawe hari cyo wavuga kuri iyi mirwano ivugwa hano muri za Rucuro. Ntekereza ko nawe hari amakuru wagiye wakira agiye atandukanye. Ibyo ni imirwano ikaze yabereye muri Rucuro mu gace ka Bukombe aho AFM makumyabiri na gatatu iri imirwano na FDL ndetse na Wazalendo. Mu makuru y'icyaha Kibumo n'Iposte nuko ibyanditse mu kanya hashize Israel imwe iravuga yuko FDL ifatanyije na Wazalendo byarwanye n'abarwanyi ba AFM makumyabiri na gatatu mu bice bitandukanye cyane cyane Wazalendo yo TNPSDP ifatanyije na FDL ko barwanye muri quartier ya Bukombe teritwari ya Rucuro Kivu y'Amajyaruguru. Bikavuga ko imidugudu nka Rurere, Kwibwe, Kashavu, Karambi hafi na centre ya Bukombe habaye imirwano ikomeye ku buryo hari n'abaturage baburiyemo ubuzima nk'uko bitangazwa n'ikinyamakuru. Bikavuga yuko abasivili bakomeje guhungira mu bice bitandukanye cyane cyane byageramo imirwano cyane cyane ko bari kwerekeza muri centre ya Bukombe ndetse abandi bakaba bahungiye ku mashuri ku itengero ndetse no ku bitaro bya Irambizo. Amakuru akavuga ko
iyi mirwano cyane ko yatangijwe na FARDC ifatanyije na Wazana ndetse na FDLR, bivuga ko AFC-M23 rero itarihangane kuko imirwano iherereye muri Bukombo irakomeza ijya muri Bwito ndetse no mu bindi bice, irakomeza igera ku mwana bita izimba Bukombo, bakavuga yuko imirwano ikomeye cyane mu minsi yashize, n'uyu munsi rero bakaba bongeye kubura imirwano ku buryo bukaze. Ibi mirwano rero ubona ko iraba n'ubundi AFC-M23 ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa bifite byumvikanye ku byerekeranye n'Agahenge, ariko nyuma y'uko banashimye dekarasiyo de perezida w'ako Gahenge irekezo bakubahiriza, n'ubundi barwanaga baridoha bari gusinyana hagati yaho ubwumvikane bwo gushyiraho urwego rw'iyubahirizwa ry'Agahenge. none service ndakumva hari amakuru arimo aragenda avuga ko ngo FARDC yaba yasohoye inyandiko cyangwa se ngo itangazo rivuga ko M23 ngo yaba yakoze ubwicanyi muri Rucuro. Buri gihe kenshi yo hano muri Rucuro habaye imirwano, izi nyeshamba zakubiswe twarabibonye bahita basohora itangazo. Iby'iri tangazo kuri Rucuro riravuga ngo iki? nabonye itangazo banditse rishe communiqué de presse numéro 2 du 14 octobre 2025, itangazo rigenewe abanyamakuru rishe nimero 2 ryo ku itegeko ry'igihugu kwa 2025, bakavuga yuko nabonye amakuru bamenyesha urwego mpuzamahanga ko hari ubwicanyi bwishe abasivile bikozwe na AFC-M23 muri Rucuru, ko ari ubwicanyi bwari ku itariki 6 kugera kuri 12 z'ukwezi kwa cumi, abasivile 39 bishwe mu buryo bwa kinyamaswa, ndetse bakaba n'amazu yabo yarasewe nk'uko babivuga. Bakavuga ati rero muri groupema ya Tongo Shezeriya Bwito, ati mu midugudu ya Kirumba na Kangando ko ahangaha habaye ubwicanyi bukaze n'amazu menshi agasenga. FARDC rero ikaba ariko mu midugudu ya Bushinga, Mwiga, muri groupema Kirondo naho ubwicanyi bwahabaye. Bakavuga yuko imiryango y'abazarendo imyinshi ariyo yagiye yitwa nk'uko ivuga. FARDC reka ngo ibi byaha byakozwe ntawe uri kubihana kubera yuko AFC-M23 ari kontorora aka gace. Itangazo ryasinyweho na Major Dieudonné Kasereka, akaba ari ushinzwe itangazamakuru muri region militaire na 34, ndetse ryemezwa n'ubita Dieudonné, ryemezwa ndetse n'umwe mu basirikare ariko izina rye ritari kugaragara neza. Bakavuga yuko rero byose bishinga AFC-M23, ariko nta kimenyetso kindi batanga cyo gusora iryo tangazo. Nukubesha vise hano muri bice mpafite imbone zigiye zitandukanye. Iyo habawe deja niyo hapfa abantu wenda tuvuge ngo ni ubwicanyi bwahabere nk'uko banabivuga, wenda tutitengo bishwe n'abandi, ubwicanyi bubaye aho ngaho. Vise bakabe baraduhaye amakuru, ntekereza ko ne hari ahantu hafite imbone. Ubwo rero ibi ngibi Kinshasa yandika ni nka ya matangazo n'ubundi bushize twabonye bandika bavuga bati abantu niba ari 400, niba ari nibuka niba ari muri 300 400 gutyo bari bavushije n'ubundi M23 nabwo bidafite ibimenyetso nta bimenyetso nabyo byashoboka. Ariko ku rundi ruhande twongera twibuke ko hari amakuru yatugezeho avuga ko hariya ngo aba bagabo ngiyo babonye batatswe cyane ngo hari abaturage barajyanye mu mashamba, barangiza ngo ubwabo kuko nko kwivuze ngo bakabiyicira kugira ngo babishyireke kuri M23. Icyo kintu akinyibukije amarezo network nimo numva biri kuvuga nabi, ni mwihangane rwose twongere tumushyire ku murongo neza kuko numvaga amajwi bimeze nabi. Bitamaro kugira ngo mukupe twongere dutangirane busha network tubanze tuziterete cyangwa se tuzigenzere. Vise network zizare zigenze nabi, niyo mpamvu mfashe umwanzuro kuva ngo reka nongere ngo hamagare busha duterete network tureko biragenda neza.
ntabwo leta yari imeze neza. Nibyo nabwiraga yuko urabona ko abambari ba FARDC na FDL bavuga ngo M23 rimwe na rimwe bayita RDF ngo yabahujije kujya mu mujyi wa Goma ngo bishyira MONUSCO. Ndi ntabwo byagutangaza rero kuba babona abaturage bafite nk'uko banabivuze ko bari kumwe n'abasivile bakabica bakabishyira M23. ubwa mbere baba babeshye cyangwa ubwa nyuma babeshye. Vise hano hari amakuru yangezeho namaze no kuyatangaza avuga ko ejo habaye ikintu cyitwa Sarongo hano muri za Rucuro cyane cyane hano muri za groupement ni groupement ya Bambo ndetse na Tongo ahantu hegereye umuhanda habaga ngo insina nyinshi cyane ngo ku buryo ngo izi FDL zishagamo zabona nk'imwe mu vetura batambutse zikabarasa. Ejo ngo bakora Sarongo izi nsina barazitema zimwe na zimwe zo ku mihanda barazitema niko Sarongo yari iteye. Kubwawe ubona hari cyo gisubizo gishobora kuza gutuma nibura iyi FDL baramuka bahakingurukishije cyangwa se bahagize hakagaragara bishobora kubafasha kuba iyi FDL bayihasha? Abashinzwe umutekano bafite strategy nyinshi bakoresha. Ashobora kuzitema, ashobora gukoresha n'ubundi buryo bwose. Burya ufite inshingano z'umutekano uburyo bwose ahisemo abona bwo bwamufasha gucunga umutekano w'abaturage. Ntabwo wavuga kuko uba atari we wabuhisemo utazi impamvu yabuhisemo. Rero kuba babihisemo ubwo babonaga ko icyo cyabafasha kugira ngo umwanzi bahanganye babashe kumuhaca. Ubundi buryo ubona bwakoresha kuvuze ngo hari uburyo buturenze bumwe yakoresha ubwo ni nk'ubuhe bundi buryo bubona bari gukoresha? Ntabwo ni umujyanama wa M23 cyangwa n'abandi barimo kurwana hariya. Nakubwiraga ko abafite inshingano z'umutekano bagira uburyo bwinshi. Ubwo rero nk'umusesenguzi noneho sasa ntabwo nkumaje nk'umujyanama nk'umusesenguzi urabona ni nk'iyihe yindi strategy bakoresha? Ntabwo ndi mu nzego z'umutekano ku buryo namenye icyo inzego z'umutekano zikoresha. Ntavuze ko hari uburyo bwinshi ariko bigaragara ko ubuzi nje nta bundi na buke nzi ubura. Bitangaza bavuga ko bagira uburyo bwinshi natwe tukayifata ko bafite uburyo bwinshi. Ariko Fisete we umuti wamenyo kabisa. Reka twikomereze Vise mu kanya gatoro idoha mu kanya rwose imbanziriza amasezerano amahame y'imbanziriza amasezerano tayari bamaze kuba baterekaho umukono. Mu kiganiro kibanziriza iki twabigarutse mu turimo turasoza turavuga tuti reka tubanze tugende tubyereganize tuze kugenda tubigarukaho. Nkaba rero nifuza ko uyu mwanya sasa no twakwinjira muri aya matangazo cyangwa se muri iyi nkuru igaragaza ko mu kanya gato hari cyo hagati ya AFC Veteran n'ubutegetsi bwa Kinshasa bamaze gukora idoha. Halo, urimo uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Urimo uravuga ngo ni amahame ariko ntabwo ari amahame. Yego ni ibiki? Ntabwo ari amahame yashyizweho umukono. Ahubwo ni ukumvikana hagati ya ASM 23 ndetse na leta ya Kinshasa. Ni ubwumvikane bwo gushyiraho urwego rwo kugenzura iyubahirizwa ry'agahenje. Ahubwo akaba ari rimwe mu mahame yari yashyizweho umukono idoha. Yego mu mahame yasinyanywe hagati ya AFC 23 na Kinshasa. Urumva ko ryo rihatse amahame yose nibyo bagiye kwemeranywaho ubwumvikane bwo bashyiraho urwego rwo kugenzura iyubahirizwa ry'agahenje. Ubwumvikane buba bigendeye kandi kubikurikirana n'amahame nyine nk'uko bavuga y'uhagarika imirwano hagati y'impande zombi yashyizweho umukono mu kwezi kwa karindwi umwaka turimo uyu nguyu wa 2025. Uretse yuko n'ubundi byakorewe idoha aya mahame ariko mu gihe kimwe akaba atarateye yubahirizwa nk'uko twagiye tubibona yaba mu ntara y'Amajyepfo yaba mu ntara y'Amajyaruguru ntabwo byubahirizwa. Leta ya Katari rero ubwanyu buvuga yuko kugenzura iyo byumvikanye aho bazajya bakora iperereza rukareba abarenze kukumvikana noneho rugatanga raporo ku birebana no gukurira imirwano mu bice yaba ari byo birimo yaba ari byo AFC irimo. Impande zombi rero zageze kuri ibi mu gihe iyi mirwano iyi minsi yari imaze n'ubundi minsi iba muri za teritwari za Rukuru na Kisi Warikare ndetse no mu bindi bice. Ibi byose rero urumva ko ni ibintu byabaye mu buryo abantu batari biteze kuko twari twagiye tubona inzego zitandukanye zikura muri aya masezerano yaba Kongo uvuga ati n'ibyo
yaba AS n'ubudeyo katujye twareba rero muri rutange icyashyizweho umukono n'iki bumvikanye mu itangazo twabonye yego bitari itangazamakuru n'itumanaho ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo yavuze yuko urwego bemeranyijeho ngo ruzaba rugizwe n'abahagarariye leta ya Kongo n'abo ku ruhande rwa M23 ndetse n'indorerezi za Katari n'izindi ziturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndetse n'inama ihuza ibihugu by'ibiyaga bigari na MONUSCO nk'uko nabonye itangazo bivuga ariko mu itangazo nabonye byasowe na M23 bo baravuga yuko basaba leta kuzubahiriza ibyo yasinye wabonaga yuko nta cyizere bafite bakavuga bati turabasaba yuko muzubahiriza ibyo musinye tudufite icyizere yuko muzabyubahiriza itangazo rero rya M23 nicyo byavugaga ariko bagahita bashyiraho ibyasinywe mu byo biyemeje bavuga rero ku ngingo ya mbere yego ndebe neza ibitangazo tubisome tureba n'ibyo tuza kugira ngo abaduteze amatwi babyumve neza baragira bati mécanisme de surveillance et de vérification du CRC ni uburyo bwo kugenzura ushyirwa mu bikorwa by'agahenzo en application des dispositions de la déclaration de principe entre les représentants du gouvernement de la République démocratique du Congo et les représentants de l'Alliance de Fleuve Congo mouvement du M23 mars. Ati tugendeye mu gushyira mu bikorwa ibyasinywe mu mahame ngenderwaho ati hagati y'intumwa za Repubulika za guverinoma ya Demokarasi ya Congo n'intumwa z'ihuriro Alliance de Fleuve Congo M23 a appuyé d'ivoire un accord de paix global facilité par l'État du Qatar, signé à Doha le 19 juillet 2025, déclaration de principe et mécanisme de surveillance pour le suivi des trophées émanant et la vérification de l'accord concernant sa mise en œuvre, mécanisme de surveillance et de vérification du CRC. Pour le mécanisme, sera formé fonctionnement selon les procédures opérationnelles suivantes. Tugerekereje muri make mu Kinyarwanda baravuga bati bashingiye ku mahame yasinywe ndetse n'uburyo bwashyirwaho kugira ngo hazagenzurwe iyubahirizwa ry'agahenze ati bashyizeho uburyo buzakorwamo mu buryo bukurikira. Ngira ngo urimo uranyumva? ndimo ndakumva. Baravuga bati ingingo ya mbere composition du mécanisme de surveillance et de vérification du CRC. Abagize ubu buryo bwo kugenzura iyubahirizwa ry'ishyirwa mu bikorwa ry'agahenze. Baravuga bati le mécanisme est composé de représentants suivants. Ati ubu buryo bugizwe n'abantu bakurikira: un nombre égal de représentants du gouvernement de la République démocratique du Congo de l'Alliance Fleuve Congo mouvement M23 mars M23 et le parti. Ati icya mbere bumvikanye yuko buri ruhande ruzagira intumwa zingana n'iz'urundi. Ati guverinoma cyitezwa izazana umubare ungana n'uwo Alliance Fleuve Congo izanye kugira ngo bagenzure iyubahirizwa ry'agahenze. Des représentants de l'Union africaine, de l'État du Qatar et des États-Unis peuvent servir en tant qu'observateurs. Abahagarariye ubumwe bwa Afurika, abahagarariye leta ya Katari, abahagarariye leta zunze ubumwe za Amerika, ati bazaza nk'indorerezi. Ikindi bakagira bati la conférence internationale sur la région des Grands Lacs JR parle les biais de son mécanisme conduit de vérification élargie. NCBA comprendra la NCBA est une représentation égale du gouvernement de la AS M23 dans un rôle de coordination éthique active
abagize inama y'ihuriro ry'ibihugu bigize ibiyaga bigari ati ndetse n'ubundi buryo bwashyizweho bwo kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge ati buri ruhande ruzazana nabo umubare ungana ndetse na AFM 23 izane ungana n'uwabo na guverinoma izane umubare ungana n'uwabo none batangire guhuza ibikorwa uburyo bukurikira bakavuga bati MONUSCO atate participa supplémentaire ati MONUSCO nayo izaza n'iyongera abangaba bazabagize urwego rwo gutuzuma yuko ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge riri gukorwa neza bakagira bakavuga ati cya kabiri nishe control mechanism inshingano ndetse n'intumbero iyi mechanism izabifite uburyo buzabufite baravuga bati la mission du mécanisme est d'exercer une surveillance sur la mise en œuvre de ce processus permanent ati ubutumwa bw'abafite numva kureba niba ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge ryubahirizwa kandi ku buryo buhoraho ikompira gukora iperereza et la vérification de toute violence prévenue ati n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose bazajya bagenzura babirebe ainsi que de prendre les mesures nécessaires avec les parties concernées pour éviter les violations no gufata ingamba za ngombwa n'impande bireba kugira ngo birinde ubugizi bwa nabi bakavuga bati pour poursuivre cette mission kugira ngo hagerwe kuri iyi misiyo baravuga ati les parties de Soccer MCD bénéficient d'un accès sans atrave de deux côtés de la ligne de front afin de faciliter leur participation effective à la surveillance de ce terrorisme permanent sur le terrain ati kugira ngo ibi bintu bigerweho nuko urwego ruzafatwa n'abari kurwana buri wese akazirinda kubangamira uru rwego kandi akazafasha urwego kubasha kugera ku ntego zabo kuri tere kandi mu buryo buhoraho nk'uko babivuga baragira bati la MCV acceptera et vérifiera toutes les informations données et activités relatives au rapport faisant état de violation présumée du cessez-le-feu permanent ati uru rwego ruzaba rugenzura iyubahirizwa ryishyirwa mu bikorwa ry'agahenge gahoraho ati bazajya bareba amakuru bagenzura ibyafashwe byose ibikorwa byose birimo bikorwa ndetse babikorere raporo n'ibindi byose byakozwe kubangamira agahenge nabyo babikorere raporo ati MCV documentera les rapports faisant état de violation présumée et fournira des bulletins hebdomadaires au mécanisme ati urwego rushinzwe kugenzura iyahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge gahoraho rizajya rikora raporo rikora ubutukumbuzi ku bikorwa byose bibangamira aka gahenge gahoraho barushyire mu nyandiko buri munsi bajya batanga raporo twari kuri kopi ya kabiri kopi ya kabiri nayo twayijyaho bayita yego ni kopi nyinshi kuko ni kopi zigera muri eshatu barakomeza bati barakomeza bajya ku cya gatatu bakavuga bati kanere tuvanze nyibone neza kuko ni kopi nyinshi kandi harimo zigiye zivanze baragira bati buri rwe tout membre du mécanisme peut être faire rapport au mécanisme sur toute violation présumée de se faire fait tous les rapports de violation présumée doivent être transmis au MCV sous 72 heures ati abagize uru rwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa mu gihe iyubahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge gahoraho ati raporo bazajya bakora ku bikorwa bibangamira agahenge gahoraho ati raporo izajya ikorwa kuri ibyo bikorwa noneho yohererezwe urwego rubishinzwe mu gihe kitarenze amasaha 72 baravuga ati la MONUSCO assurera le rôle de coordination logistique ati MONUSCO izakora inshingano zo guhuza ibikorwa mu gutanga ibyangombwa bikenewe
Le mécanisme établira des protocoles de communication et de prévention rapide des incidents. Ati uru rwego ruzashyiraho uburyo bw'itumanaho n'uburyo bwo gukumira icyo ari cyo cyose cyaza kibabangamira. Abaturage bati parti et inviter les observateurs à participer au MCV lié en présent mécanisme de vérification. Ati buri ruhande rushobora gutumira indorerezi mu kuba bakitabira mu kureba uburyo iyi mekanisme ishyirwa mu bikorwa n'uburyo bagenzura. Icya gatatu baragira bati processus de réunion et de coordination, uburyo bwo guhura n'uburyo bwo guhuza ibikorwa. Baragira bati le mécanisme se réunira principalement à travers une plateforme virtuelle sur une base mensuelle ou ad hoc. Ati inama zizajya zikorwa hitawe ku buryo bw'ikoranabuhanga. Yaba yakoresha ikoranabuhanga mu gukora inama ntabwo bazajya bahura. Sur une base mensuelle ou ad hoc, bazaba bayikoranye mu kwezi cyangwa mu gihe gitunguranye kidahuraho. À la demande des partis ou de des observateurs état attendu que le mécanisme à sa discrétion et conformément à l'évolution des exigences opérationnelles, revoir et modifier les fréquences de son réunion sur les circonstances ou rejustifier. Urwego ruzajya rukora inama hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga cyangwa uburyo budahoraho. Ati biturutse ku ruhande rubisabye cyangwa abagenzuzi indorerezi ziramutse zibisabye hitawe ku ibikorwa biri gukorwa ndetse n'igikenewe kugira ngo hahinduke uburyo inama ikorwa. Ati hazabanza hitabarwe uburyo bufatika mu kugenzura niba koko hari impamvu ituma ubwo buryo bwakoreshwa bwo gukora inama buhinduka. Ati ubanza babigerekeye neza kandi uwabisabye yuko ubwo buryo buhinduka abanza bigaragaza kandi bisobanura. Baragira bati le mécanisme tiendra la première réunion dès que possible et plus tard 7 jours après sa constitution. Ati ubu buryo harashyirwaho iyi mekanisme yashyirwaho izakora inama yayo ya mbere cyangwa izahura bwa mbere nyuma y'iminsi 7 y'uko ishyizweho. Baragira bati la présence des partis est requise pour établir un quorum. Ati izi mande ati nizimaze kujyaho ati bazajya bemeza quorum cyangwa umubare nyakuri watuma kugira ngo bakore inama ugomba kuba uhari. Barakomeza bati dire du mécanisme igihe uburyo bwo kureba gahunda yo kubahirizwa kizamara. Baragira bati le mécanisme continuera de fonctionner jusqu'à l'achèvement de son mandat comme prévu dans les dispositions ci-dessus ou comme convenu expressément par les partis. Ati uburyo buzarangira manda bitewe n'igihe impande zizabyumvikaniraho bakavuga ati twebwe manda twiraye ingana gutya. Ku ruhande rwa leta ya demokarasi ya Kongo hasinyweho bita sambu sita mambu. Ku ruhande rwa RSF Kongo hasinyweho bita Rene abandi. Urebye izi sinyatire ukareba n'uburyo basinye bitandukanye n'uburyo basinyaga ubushize. Ubushize kuri Perezida de Principe uwasinyiraga Kongo yavuga ko ari intumwa ya perezida ariko mu masezerano ya Nairobi. None hano ibya Nairobi ntabiriho yaciye mu izina rye asinya yuko ahagarariye guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo nibyo biri mu byo basiganya bumvikanye hagati ya AFC 23 ndetse na guverinoma ya Kinshasa. Twitega ikirero sasa Vincent. Nta gishya nditega kubera yuko n'igihe basinyaga dekarasiyo de Principe twari tuzi ko babyubahiriza noneho bagashyira mu bikorwa ibyo bavuganye. Ariko ibihe byo bagiye babikora nta na kimwe bigeze bubahiriza n'ubundi buri munsi babisinyaga n'ubundi bari kurwana muri za Rucuru
bari kurwana za Nyangezi no mu bindi bice bitandukanye. Ntabwo rero naje kwitega yuko n'ubundi barabishyira mu bikorwa kuko ni burya intangiriro y'imisotso mu ruhara. bavuga ngo intangiriro y'uruhara ni amasoso, ntabwo ari intangiriro intangiriro y'amahoro ni amasoso. Ntabwo rero naza kuba yuko ari cyiza kuvamo kubera ko n'ibyabanjije nta kigeze kivamo. Nabareba n'ubutumwa Lawrence Kanyuka yanditse nabonye ashidikanya yuko guverinoma izabishyira mu bikorwa. Kuko yanditse ngo ndizera yuko ibitero bya guverinoma bibangamira agahenge kandi bigabwa ku bintu byacu ndetse bigabwa no ku basivile bitazongera. Urumva niba abivuga gutyo birenza ku byo bari bavuganye, urumva mu by'ukuri hari ibyo batemeranyijwe mu buryo bufatika kandi haracyarimo ikibazo niba ishaka kigura indege ikitegura amagambo kizeke ndavuga ukabona uko ameze nta cyizere napfa kugira yuko hari icyo bizatanga. Ariko hari itangazo mbona n'ubundi Katari yakisora. Yego. Katari yakisora itangazo n'ubundi nyuzemo muri make kugira ngo cyari toma ryose nkatinda. Minota itarenze ine gutyo. Ni itangazo rivuga riti Congo Alliance sign ceasefire monitoring and verification mechanism. Ni nk'uko bavuga ati guverinoma ya Congo ndetse n'ihuriro rya Alliance Congo basinye uburyo bwo kugenzura ishyirwaho ry'agahenge gahoraho. Doha, October 14, 2025. The government of the Democratic Republic of Congo and the Congo River Alliance M23 signed in Doha on Thursday an agreement to establish a ceasefire monitoring and verification mechanism facilitated by the state of Qatar in line with the Doha Declaration of Principles signed on June 19, 2025. Iboni byo bavuga birasa n'ibyo twavuze yuko guverinoma ya Congo ndetse n'ihuriro rya Congo bemeranyijwe mu gushyiraho urwego ruhuriweho rwo kugenzura niba agahenge gahoraho kubahirizwa. Bakavuga ko ibyo byose bikomoka ku buhuza bwa Qatar ndetse no kuba harasinye amahame ngenderwaho. The mechanism will oversee the implementation of the permanent ceasefire, investigate and verify reported violations and communicate with relevant parties to prevent a resumption of hostilities. N'ubundi birasa n'ibyo bavuze mu byerekeranye na biriya byasinye ni uko Qatar yabishyize mu cyongereza none ikanasobanura ko inabishima kandi ibona ko ibi bintu biganisha ku mahoro. Numva narekeraho. Bise mbere yuko tukurekura rero ese nta zindi update nk'Igoma ndetse na Bukavu andi makuru mashya mbere yuko ndimo ndakubaza nti mbere yuko tukurekura haba Igoma ndetse na Bukavu nta makuru mashya waba uhafite? Nimwumva neza rwose. Bise reka tukurekere ubwo naho mu yandi masaha naho ku munsi w'ejo. Niba rwose utarimo kugenda udufata cyangwa se twumva bitewe nuko n'ubundi igihe gisa n'icyamaze kugenda, ngo ndumva bitari ngombwa rwose ko tukomeza kugenda duhendahenda igihe cyangwa se network kandi umwanya wo rwose ari hafi ya ntawo n'ubundi. So reka rero dushimire cyane mwe twabanye kuva ku munota uwa mbere ukagera ku munota uwa nyuma. Nibyo gaciro ndabashimiye cyane uburyo kimwabanye natwe muri aya makuru, hanyuma kandi tuze gusubira mu yandi makuru mu masaha ari imbere aho turibuze kugenda tureba uko ibintu bihagaze. Abakanze subscribe turabakunda cyane, abakanze like yewe mukana sharinga namwe nibyo gaciro turabashimira cyane. Mukomeze munogerwe na gahunda za Eugene Official, turabakunda cyane. Reka rero tuze gusubira ku munsi w'ejo. Ciao. Shuti bakuzi mudukurikirana ku muyoboro wa YouTube by'umwihariko kuri Eugene Official, twabazirikanye muri uku kwezi kwa 10 kugira ngo dufashe mwe mwese mutugana. Twabahaye igabanyirizwa ry'10% ku burwayi runaka ugiye kwivuza cyangwa ikibazo runaka ushaka kwirinda hakiri kare. Dore ko mwese mwe mutugana murwaye abandi mushaka kwirinda kugira ngo mugire ubuzima bwiza by'umwihariko nk'intego yacu. No kuvuga ngo rero
iyo promosiyo mwese yabagezeho ari abari muri Amerika, abari Canada, abari Australia, abari mu bihugu by'Uburayi, ibihugu bya Aziya n'ibindi bihugu biri kure ya Afurika, ndetse n'abandi bari muri Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko Igoma, turi muri Gare Centrale de Goma hafi na Rond-Point Sinirse, ho hakaba ari na massage. Abo mwese rero muri hanze nimero muzajya mutuboneraho na akamenyetso ko guteranya 250 782 990 0576. Naho abari mu Rwanda ubwo ni Gisenyi, umanukiye muri Venue kwa Claver ukagera ku muhanda w'amadepo, ibumoso bwawe hari etage hari niho dukorera. Naho i Kigali ni Kimironko, inyuma y'isoko ku muhanda ujya 12, naho niho dukorera. Hakurya yaho ukimanuka ku muhanda hari restaurant bita Vision Restaurant, turi hakurya yaho. Naho rero abari mu Rwanda ni 0782 990 0576.